Abaroma igice cya mbere dusome dore ku murongo wa mbere. Pawulo imbata ya Yesu Kristo wahamagariwe kuba intumwa kandi watoranijwe ubutumwa bwiza bw'Imana, ubwo yasezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi bayo mu byanditswe byera, bavuga iby'umwana wayo wavutse mu rubyaro rwa Dawidi ku mubiri, kandi werekanywe n'ubushobozi ko ari umwana w'Imana mu buryo bw'umwuka wera, bigahamywa no kuzuka kwe, niwe Yesu Kristo umwami wacu. Niwe waduhesheje igikundiro no kuba intumwa ku bw'izina rye, kugira ngo mu mahanga yose habemo abumvira Imana babiheshejwe no kwizera. Kandi namwe muri abo abahamagariwe kuba aba Yesu Kristo. Ndabandikiye abari i Roma mwese bakundwa n'Imana, bahamagariwe kuba abera, ubuntu bube muri mwe n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo. Irya mbere mwese mbashimiye Imana yanjye muri Yesu Kristo, kuko kwizera kwanyu kwamamaye ku isi yose. Imana nkorera mu mutima wanjye mvuga ubutumwa bwiza bw'umwana wayo, niyo ntanzeho umugabo yuko mbasabira urudaca uko nsenze, kugira ngo naho byamera bite Imana yemere kungendesha amahoro ubu ikangeza iwanyu, kuko nifuza kubonana namwe kugira ngo mbahe impano y'umwuka ngo ibakomeze, tubone uko duhumurizanya mwebwe nanjye mpumurizwe no kwizera kwanyu, namwe mube muhumurijwe n'ukwanjye. Ariko bene data, sinshaka ko mutamenya yuko kenshi nagambiriraga kuza iwanyu ngo mbone imbuto muri mwe namwe nko mu yandi mahanga, ariko ngira ibisibya kugeza na n'ubu. Abagiriki n'abatari abagiriki, abanyabwenge n'abaswa mbafiteho umwenda. Nicyo gituma ku bwanjye nshaka kubabwira ubutumwa bwiza namwe abari i Roma. Erega ubutumwa bwiza ntibunkoza isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Kuko muri bwo arimo gukiranuka kuva ku Mana, guhishurirwa, guheshwa no kwizera kugakomezwa nako, nk'uko byanditswe ngo ukiranuka azabeshwaho no kwizera. Umurongo wa 18 umutwe w'amagambo uravuga ngo ubuhenebere bwatewe no kwimura Imana. Umujinya w'Imana uhishurwa uva mu ijuru, ubyukirijwe ubugome no gukiranirwa by'abantu byose, bashikamiza ukuri gukiranirwa kwabo. Kuko bigaragara ko bazi Imana, Imana ikaba ariyo ubwayo yabahishuriye ubwo bwenge. Kuko ibitaboneka byayo ari byo bubasha bwayo buhoraho n'ubumana bwayo, bigaragaza neza uhereye ku kuremwa kw'isi, bigaragazwa n'ibyo yaremye, kugira ngo batagira icyo kwireguza. Kuko ubwo bamenye Imana batayubahirije nk'Imana, habe no kuyishimira, ahubwo bahinduka abibwira ibitagira umumaro, maze imitima yabo y'ibirimarima icura umwijima. Biyise abanyabwenge bahinduka abapfu, maze ubwiza bw'Imana idapfa bubahindura ibishushanyo by'abantu bapfa, n'iby'ibiguruka, n'iby'ibigenza amaguru ane, n'iby'ibikururuka. Nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bakurikize ibyo imitima yabo irarikiye, bakore ibiteye isoni, bononane imibiri yabo. Kuko baguraniye ukuri kw'Imana gukurikiza ibinyoma, bakaramya ibyaremwe, bakabikorera kubiturisha Imana rurema, ariyo ishimwa iteka ryose. Amen. Nicyo cyatumye Imana ibarekera kurarikira ibyonona, ndetse bigeza ubwo abagore babo bakoresha imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe. Kandi n'abagabo nuko bareka kugirira abagore ibyo imibiri yabo yaremewe, bashyushywa no kurarikirana. Abagabo bagirirana n'abandi bagabo ibiteye isoni, bituma mu mibiri yabo bagarurirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo. Kandi ubwo banze
kumenya Imana nicyo cyatumye Imana ibareka ngo bagire imitima yabaye akahebwe bakora ibidakwiriye, buzuye gukiranirwa kose n'ububi no kurarikira igomwa, buzuye ishyari n'ubwicanyi n'intonganya n'ubugambanyi byo gukina ku mubyimba ngo gusebaniriza mu byongorerano, n'abatukana n'abanga Imana n'abanyagasuzuguro n'abirarira n'abahimba ibibi n'abatumvira ababyeyi n'indakurwa ku izima n'abava mu masezerano n'abadakunda ababo n'intababarira, nubwo bamenye iteka ry'Imana yuko abakora ibisa bityo bakwiriye gutya, uretse kubikora ubwabo gusa bashima n'abandi babikora. Abaroma ibice 2 dusome dore ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo aravuga ngo uburyo Imana itarobanura ku butoni. Nicyo gituma utagira icyo kwireguza wa muntu ucira abandi urubanza, ubwo ucira undi urubanza uba witsindishirije, kuko ari wowe umucira urubanza ukora bimwe n'ibyo akora. Ariko tuzi yuko iteka Imana izacira ku bakora bene ibyo ari iry'ukuri. Wowe muntu ucira urubanza bakora bene ibyo nawe ukabikora, mbese wibwira yuko uzakira iteka ry'Imana? Kandi usuzugura ubutunzi bwo kugira neza kwayo n'ubw'imbabazi zayo n'ubwo kwihangana kwayo. Ntuzi yuko kugira neza kw'Imana ariko kukurehereze kwihana? Ariko kuko ufite umutima unangiwe utihana, wirindirije umujinya uzaba ku munsi w'uburakari, ubwo amateka y'ukuri y'Imana azahishurwa. Kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora. Izabitura ubugingo buhoraho, ariko abafite imitima ikunda kwirema ibice ntibumvire iby'ukuri ahubwo bakumvira gukiranirwa, izabitura umujinya n'uburakari n'amakuba n'ibyago, nibyo izatera umuntu wese ukora ibyaha, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Ariko ubwiza n'icyubahiro n'amahoro nibyo izitura umuntu wese ukora ibyiza, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Kuko Imana itarobanura ku butoni. Abakoze ibyaha bose batazi amategeko bazarimbuka badahowe amategeko, kandi abakoze ibyaha bose bazi amategeko bazacirwaho iteka ry'amategeko. Kuko abumva gusa amategeko atari bo bakiranuka ku Mana, ahubwo abayumvira nibo bazatsindishirizwa nayo. Abapagani badafite amategeko y'Imana, iyo bakoze iby'amategeko, ku bwabo baba bihindukiye amategeko nubwo batayafite, bakagaragaza ko umurimo utegetswe n'amategeko wanditswe mu mitima yabo, ugahamya n'imitima ihana ibabwiriza. Kandi ni nabyo Imana izatangaho umugabo ku munsi izacira abantu iteka muri Yesu Kristo ku byahishwe nk'uko ubutumwa bwiza nahawe buri. Umurongo wa 17 umutwe w'amagambo aravuga ngo Umuyuda nyakuri uwo ari we. Ubwo witwa Umuyuda ukiringira amategeko, ukirata Imana, ukamenya ibyo ishaka, ukarobanura iby'ingenzi kuko wigishijwe iby'amategeko, ukizigira yuko uri umurandasi w'impumyi n'umucyo w'abari mu mwijima, n'umubwiriza w'abanyabwenge buke n'umwigisha w'abana, kuko mu mategeko ufite icyitegererezo cy'ukuri n'ubwenge kibonerwa muri yo. Mbese wigisha abandi ntiwiyigisha? Ko uhana kwiba nawe ukiba? Ko uvuga ngo ntugasambane nawe usambana? Ko wanga ibishushanyo bisengwa nawe ukanduza urusengero? Ko wirata amategeko nawe ugayishisha Imana kuyacumura? Izina ry'Imana ritukwa mu bapagani ku bwanyu nk'uko byanditswe. Ni koko gukebwa kugira icyo kumara iyo witondeye amategeko, ariko nucumura amategeko, gukebwa kwawe kuba guhindutse kudakebwa. Mbese utakebwe niyitondera ibyategetswe n'amategeko, kudakebwa kwe ntikuzamuhanirizwa no gukebwa.
kandi utakebwe umubiri niyitondera amategeko ntaza gutsindisha wowe ucumura amategeko kandi warakebwe ku mubiri, kuko ugaragara ko uri umuyuda utari we muyuda nyakuri, kandi gukebwa kugaragara ko ku mubiri atari ko gukebwa nyakuri, ahubwo umuyuda wo mu mutima ni we muyuda, kandi gukebwa ko mu mutima n'umwuka kutari uk'umubiri niko gukebwa nyakuri. Umeze atyo ntashimwa n'abantu, ahubwo ashimwa n'Imana. Abaroma ibice 3 dusome dore ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo aravuga ngo amahirwe abayuda barusha abandi. Nuko abayuda barusha abandi iki, cyangwa se gukebwa kumaze iki? Abayuda babarusha mu buryo bwose. Irya mbere nuko babikijwe ibyavuzwe n'Imana. Mbese niba bamwe muri bo batizeye, kutizera kwabo kwahindura ubusa gukiranuka kw'Imana? Ntibishoboka. Ahubwo Imana iboneke ko ari inyangamugayo, nubwo umuntu wese yaba umubeshyi, nk'uko byanditswe ngo mu magambo yawe uboneke ko ukiranuka, kugira ngo utsinde nucirwa urubanza. Ariko se niba gukiranirwa kwacu guhamya gukiranuka kw'Imana, tuvuga iki? Mbese Imana irakiranirwa kuko ihanisha umujinya? Ibyo mbivuze nk'umuntu. Ntibishoboka. Iyo biba bityo, Imana yazacira ite abari mu isi ho iteka? Niba ibinyoma byanjye bituma ukuri kw'Imana kurushaho kumenyekana, bikayihesha icyubahiro, ni iki gituma nanjye ncirwa urubanza nk'umunyabyaha? Kandi ni iki kitubuza gukorera ibibi kugira ngo ibyiza bibeho? Kandi bamwe bagahamya yuko ariko twigisha. Abagira batyo bazatsindwa n'urubanza rubakwiye. Umurongo wa 9 umutwe w'amagambo aravuga ngo urutabi ibyaha bifite ku muntu. Nuko tuvuga iki? Mbese turabaruta? Oya da, habe na hato. Kuko tumaze guhamya Abayuda n'Abagiriki yuko bose batwarwa n'ibyaha. Nk'uko byanditswe ngo nta ukiranuka n'umwe, nta umenya, nta ushaka Imana, bose barayobye, bose bahindutse ibigwari, nta ukora ibyiza n'umwe. Umuhogo wabo n'imva irangaye bariganije indimi zose, ubusagwe bw'inshira buri mu minwa yabo. Akanwa kabo kuzuye ibitutsi n'amagambo abishye, ibirenge byabo byihutira kuvusha amaraso, kurimbuka n'umubabaro biri mu nzira zabo. Inzira y'amahoro ntibarakayimenya, kubaha Imana ntikuri imbere yabo. Tuzi yuko ibyo amategeko avuga byose abibwira abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kazibwe, kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Nk'uko imbere yayo ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, kuko amategeko ariyo amenyekanisha icyaha. Umurongo wa 21 umutwe w'amagambo aravuga ngo gukiranuka guheshwa no kwizera Yesu Kristo. Ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya. Niko gukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo nta tandukaniro, kuko bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa. Kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu Kristo, niwe Imana yashyizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye, kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'icyo gihe, ubwo Imana yabyihanganiraga. Kandi yabikoreye kugira ngo no muri iki gihe yerekane gukiranuka kwayo, ngo ibe ikiranuka kandi itsindishiriza uwizeye wese. None se twakwirata iki? Ntacyo. Ni ayahe mategeko yabitubujije? Ni ay'imirimo? Reka da, ahubwo twabujijwe n'amategeko yo kwizera. Kuko duhamije yuko umuntu atsindishirizwa no kwizera, atari imirimo itegetswe n'amategeko. Mbese Imana ni iy'Abayuda bonyine? Si iy'abanyamahanga nabo?
ye ni iy'abanyamahanga nabo. Kandi ubwo Imana ari imwe izatsindishiriza abakebwe kubwo kwizera, n'abatakebwe nabo izabatsindishiriza kubwo kwizera. Mbese none duhinduze ubusa amategeko yo kwizera? Ntibikabeho, ahubwo turayakomeza. Abaroma ibice 4 dusome dore ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo aravuga ngo Aburahamu atsindishirizwa no kwizera. Niba ari uko biri, twavuga iki kuri Aburahamu sokuruza ku mubiri? Iyaba Aburahamu yaratsindishirijwe n'imirimo aba afite icyo yirata, ariko si imbere y'Imana. Mbese ibyanditswe bimivugaho iki? Ntibivuga ngo Aburahamu yizeye Imana bikamuhwanirizwa no gukiranuka. Nyamara ukora ibihembo bye ntibimuhwaniriza no guherwa ubuntu, ahubwo abyita ubwishyu. Ariko rero udakora, ahubwo akizera utsindishiriza abanyabyaha, kwizera kwe kumuhwaniriza no gukiranuka. Nk'uko Dawidi nawe yeruye amahirwe y'umuntu uwo Imana ibaraho gukiranuka atabiheshejwe n'imirimo ati, hahirwa abababarirwa ibicumuro byabo kandi ibyaha byabo bigatwikirirwa. Hahirwa umuntu w'iteka atazabaraho icyaha. Mbese ayo mahirwe yasezeranijwe abakebwe bonyine, cyangwa abatakebwe nabo? Ko tuvuga tuti kwizera kwa Aburahamu kwamuhamirijwe no gukiranuka. Kwamuhamirijwe ryari? Ni ubwo yari yarakebwe cyangwa ni ubwo yari atarakebwa? Si ubwo yari amaze gukebwa, ahubwo yari atarakebwa. Bukeye ahabwa ikimenyetso cyo gukebwa. Kuba ikimenyetso cyo gukiranuka kwavuye kuri kwa kwizera yari afite atarakebwa, kugira ngo abe sekuruza w'abizera bose, nubwo baba batakebwe, ngo nabo babone kubarwaho gukiranuka, nawe abone kuba sekuruza w'abakebwe. Nyamara si abakebwe gusa, ahubwo ni abagera ikirenge mu cya sokuruza Aburahamu, kubw'uko kwizera yari afite atarakebwa. Kuko amategeko atari yo yahesheje Aburahamu cyangwa urubyaro rwe isezerano ry'uko azaragwa isi yose, ahubwo yariheshejwe no gukiranuka kuva ku kwizera. Abindingira amategeko iyaba ari bo baragwa, kwizera kuba guhindutse ubusa, n'iryo sezerano naryo rikaba ripfuye. Kuko icyo amategeko azana ari umujinya, ariko aho amategeko atari, nta gicumuro kihaba. Nicyo gituma byose biheshwa no kwizera, ngo bibe iby'ubuntu, iryo sezerano ribone uko rikomerezwa urubyaro rwose. Nyamara si urw'abakomeza amategeko gusa, ahubwo ni urw'abafite kwizera kwa Aburahamu, ari we sokuruza wa twese. Nk'uko byanditswe ngo, nkugize sekuruza w'amahanga menshi. Imbere y'iyo yizera, ariyo Imana izura abapfuye, ikita ibitariho nk'aho ari ibiriho. Aburahamu uwo yizera yiringiye ibitakwiringirwa, ngo abe sekuruza w'amahanga menshi, nk'uko byavuzwe ngo urubyaro rwawe niko ruzangana. Kandi nubwo abonye umubiri we umaze gusa n'upfuye, kuko yari amaze imyaka nk'ijana avutse, akabona na Sara yaracuze, kwizera kwe ntikuragacogora. Ahubwo abonye isezerano ry'Imana ntiyashidikanishwa no kutizera, ahubwo akomezwa cyane no kwizera, ahimbaza Imana, amenya neza yuko ibyo yasezeranije ibasha no kubisohoza. Nicyo cyatumye bimuhwanirizwa no gukiranuka. Icyakora ntibyanditswe ku bwe yuko byamuhwanirijwe no gukiranuka, ahubwo no ku bwacu abazabiheshwa nuko twizeye iyazuye Yesu umwami wacu, watangiwe ibicumuro byacu, akazurirwa kugira ngo dutsindishirizwe. Abaroma ibice 5 dusome dore ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera. Nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo, wadushikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Ariko si ibyo byonyine, ahubwo
twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana, kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza, uko kunesha kugatera ibyiringiro. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'Umwuka Wera twahawe. Tukiri abanyantege nke mu gihe gikwiriye, Kristo yapfiriye abanyabyaha. Birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutsi nkanswe umunyabyaha. Icyakora ahari byashoboka ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza, ariko Imana yerekanye urukundo rwayo idukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Nkanswe none ubwo tumaze gutsindishirizwa n'amaraso ye, ntituzarushaho gukizwa umujinya w'Imana nawe? Ubwo twunzwe n'Imana ku rupfu rw'umwana wayo wadupfiriye tukiri abanzi bayo, none ubwo tumaze kungwa nayo, ntituzarushaho gukizwa kubw'ubugingo bwe? Ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira Imana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo, ukiduhesha kuzura nayo na bugingo n'ubu. Umurongo wa 12, umutwe w'amagambo aravuga ngo Yesu yaturokoye iteka ryazanywe n'igicumuro cya Adamu. Kuko bimeze bityo, nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe, urupfu rukazanwa n'ibyaha, niko urupfu rugera ku bantu bose, kuko bose bakoze ibyaha. Amategeko ataratangwa, icyaha cyahozeho mu isi, ariko ntawe kibarwaho amategeko adahari. Icyakora uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose, urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha bihwanye n'igicumuro cya Adamu wasuraga uwajyaga kuzaza. Ariko impano y'ubuntu bw'Imana ntigira ihuriro n'icyo gicumuro, kuko ibyo igicumuro cy'umwe cyateje abantu benshi urupfu, niko ubuntu bw'Imana n'impano y'ubuntu bw'umuntu umwe ari we Yesu Kristo byarushijeho gusaga kuri benshi. Iherezo ry'ubwo buntu ntirigira isano n'iry'icyaha cy'uwo muntu umwe, kuko iherezo ry'icyo cyaha ryari iryo gucirwaho iteka, naho iherezo ry'iyo mpano y'ubuntu yatanzwe kubw'ibicumuro byinshi ni ugutsindishirizwa. Kuko ubwo igicumuro cy'umwe cyateye ko urupfu rwimikwa n'umwe, ni nako abahawe ubuntu busesekaye n'impano yo gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ari we Yesu Kristo. Nuko rero ubwo igicumuro cy'umuntu umwe cyateye ko abantu bose bacirwaho iteka, ni nako icyo gukiranuka cyakozwe n'umuntu umwe cyahesheje abantu bose gutsindishirizwa bagahabwa ubugingo. Kandi nk'uko kutumvira Imana ku muntu umwe kwateye ko abenshi baba abanyabyaha, ni nako kuyumvira kumwe kuzatera ko abenshi baba abakiranutsi. Ariko amategeko yaziye hanyuma kugira ngo ibyaha bigwire, nyamara aho ibyaha byagwiriye niho ubumuntu bwarushirijeho gusaga, kugira ngo nk'uko ibyaha byimitswe n'urupfu, abe ari nako n'ubuntu bwimikwa no gukiranuka kuduhesha ubugingo buhoraho ku bwa Yesu Kristo Umwami wacu. Abaroma ibice 6, dusome dore ku murongo wa 1. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ubuntu ntibuduha uburenganzira bwo gukora ibyaha. Nuko tuvuga iki? Tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage? Ntibikabeho. Mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute? Ntimuzi yuko twese ababatijwe muri Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe? Nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese, abe ari nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Ubwo twateranijwe nawe gusangira urupfu nk'urwe, niko tuzaba duteranirijwe nawe gusangira kuzuka nk'ukwe. Kandi tumenye iki? Yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe, kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho, twe kugumya kuba imbata z'ibyaha. Kuko uwapfuye aba atsindishirijwe ibyaha,
ariko niba twarapfanye na Kristo twizeye yuko tuzabanaho nawe, kuko tuzi yuko Kristo amaze kuzuka atagipfa, urupfu rukaba rutakimufiteho urutabi. Urwo rupfu yapfuye yarupfuye rimwe risa kubw'ibyaha, ariko ubwo ariho kubw'Imana. Abe ariko namwe mwiyumvamo ko mwapfuye ku byaha mukaba muriho ku Mana muri Kristo Yesu. Noneho ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa ngo mwumvire ibyo irarikira, kandi ntimuhe ibyaha ingingo zanyu kuba intwaro zo gukiranirwa, ahubwo mwitange mwihe Imana nk'abazuke, n'ingingo zanyu muzihe Imana kuba intwaro zo gukiranuka. Ibyaha ntibikabategeke, kuko mudatwarwa n'amategeko ahubwo mutwarwa n'ubuntu. Nuko tugire dute? Mbese dukore ibyaha kuko tudatwarwa n'amategeko ahubwo dutwarwa n'ubuntu? Ntibikabeho. Ntimuzi yuko uwo mwihaye kuba imbata zo kumwumvira muri imbata z'uwo mwumvira uwo? Imbata z'ibyaha bizana urupfu, cyangwa izo kumvira Imana kuzana gukiranuka? Ariko Imana ishimwe, kuko nubwo mwari imbata z'ibyaha mwumviye ibyo mwigishijwe mubikuye ku mutima, maze mubatuwe ku byaha muhinduka imbata zo gukiranuka. Ibyo mbivuze nk'umuntu kubw'intege nke z'imibiri yanyu, kuko nk'uko mwahaga ibiteye isoni n'ubugome ingingo zanyu kuba imbata zabyo, bigatuma muba abagome, abe ariko nanone muha gukiranuka ingingo zanyu kuba imbata zako, kugira ngo mwezwe. Ubwo mwari mukiri imbata z'ibyaha ntimwatwarwaga no gukiranuka. Mbese icyo gihe mweraga imbuto ki zitari ibibakoza isoni ubu? Amaherezo yabyo akaba ari urupfu. Ariko noneho ubwo mwabatuwe ku byaha mukaba imbata z'Imana, mwifitiye imbuto zanyu arizo kwezwa, kandi amaherezo yanyu ni ubugingo buhoraho. Kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana ari ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo Umwami wacu. Abaroma ibice 7 dusome dore ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo uko amategeko atwara umuntu akiriho. Mbese bene data muzi amategeko? Ntimuzi yuko amategeko atwara umuntu gusa akiriho? Nicyo gituma amategeko ahambira umugore ku mugabo we akiriho, ariko iyo umugabo amaze gupfa umugore aba ahambuwe ku mategeko y'umugabo we. Nuko rero nicyo gituma iyo umugabo we akiriho, niba abaye uwundi mugabo yitwa umusambanyikazi. Ariko iyo umugabo we apfuye ntaba agitegekwa n'ayo mategeko. Ariko iyo umugabo we apfuye ntaba agitegekwa n'ayo mategeko. Nicyo gituma ataba umusambanyikazi naho yacyurwa n'undi mugabo. Nuko rero bene data, niko namwe mwapfuye mu mategeko kubw'umubiri wa Kristo, kugira ngo mubone uko muba abundi, ari we wa wundi wazutse, mubone no kwerera Imana imbuto. Ubwo twari tukiri abantu ba kamere, irari ry'ibibi ryabyukijwe n'amategeko ryakoreraga mu ngingo zacu kugira ngo ryere imbuto z'urupfu. Ariko noneho ntitugitwarwa n'amategeko, kuko twapfuye ku mategeko yari atuboshye. Nicyo gituma turi imbata mu bubata bushya bw'umwuka, butari bwa bundi bwa kera bw'inyuguti. Nuko rero tuvuga iki? Amategeko ni icyaha? Ntibikabeho. Icyakora simba naramenye icyaha iyo ntakimenyeshwa n'amategeko, kuko ntaba ntaramenye kwifuza, iyaba amategeko atavuze ngo ntukifuze. Ariko icyaha kibonye akita mu mategeko, niko gukorera muri nge kwifuza kose, kuko aho amategeko atari, icyaha kiba gipfuye. Nanjye kera nari muzima ntafite amategeko, maze itegeko rije icyaha kirahembuka, mpera ko ndapfa.
nuko iryo tegeko ryagenewe kuzana ubugingo mbona rinzanira urupfu, kuko icyaha kibonye ako kito mu mategeko kiranyoshya kiranyicisha. Noneho amategeko ni ayera, ndetse n'itegeko ryose ni iryera, rirakiranuka kandi ni ryiza. Mbese none icyo cyiza cyampindukiye urupfu? Ntibikabeho, ahubwo icyaha nicyo cyaruhindutse kugira ngo kigaragare ko ari icyaha koko, kuko cyakoresheje icyiza kunzanira urupfu ngo amategeko agaragaze uburyo icyaha ari kibi bikabije. Umurongo wa 14 umutwe w'amagambo aravuga ngo intambara y'umutima uhana na kamere y'ibyaha. Tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka, ariko njyewe ndi uwa kamere, ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha. Sinzi ibyo nkora, kuko ibyo nshaka atari byo nkora, ahubwo ibyo nanga akaba ari byo nkora. Ariko ubwo nkora ibyo ndashaka, nemera ko amategeko ari meza. Nuko rero noneho sinjye uba nkibikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Nzi yuko muri njye, ibyo ni ukuvuga muri kamere yanjye, nta cyiza kimbamo, kuko mpora nifuza gukora icyiza, ariko kugikora ntako. Kuko icyiza nshaka atari cyo nkora, ahubwo ikibi nanga akaba ari cyo nkora. Ariko ubwo nkora ibyo nanga, sinjye uba nkibikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Nuko rero mbona yuko amategeko anyifuriza gukora ibyiza, nyamara ibibi bikaba ari byo bintanga imbere. Nishimira amategeko y'Imana mu mutima wanjye, ariko mbona irindi tegeko ryo mu ngingo zanjye rirwanya itegeko ry'ibyaha ryo mu ngingo zanjye. Yemwe mbonye ishyano! Ninde wankiza uyu mubiri untera urupfu? Imana ishimwe, kuko izajya inkiza ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Nuko njyewe mu mutima wanjye ndi imbata y'amategeko y'Imana, ariko muri kamere ndi imbata y'amategeko y'ibyaha. Abaroma 8 dusome dore ku murongo wa 1. Umutwe w'amagambo uravuga ngo imibereho mishya y'abari muri Kristo Yesu. Nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Kuko ibyo amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu, Imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, icira ibyaha bya kamere ho iteka, kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twe, abadakurikiza ibya kamere y'umubiri, ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Erega burya abari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Ariko mwebwe ntimuri aba kamere, ahubwo muri ab'umwuka, niba umwuka w'Imana aba muri mwe. Ariko umuntu wese utagira umwuka wa Kristo ntaba ari uwe. Niba Kristo aba muri mwe, nubwo umubiri uba upfuye uzize ibyaha, umwuka uba uri muzima kubwo gukiranuka. Ariko niba umwuka w'iyazuye Yesu aba muri mwe, yazuye Kristo Yesu izazura n'imibiri yanyu ipfa kubw'umwuka wayo uba muri mwe. Nuko rero bene data, turi mu mwenda, ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama. Abayoborwa n'umwuka w'Imana bose nibo bana b'Imana, kuko mutahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka ubahindura abana b'Imana, udutakisha uti aba data. Umwuka w'Imana ubwe ahamanywa n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana, kandi ubwo turi abana bayo turi
abaraganywa ndetse turi abaragwa b'Imana, turi abaragananwa Kristo, niba tubabarana nawe ngo duhanwe ubwiza nawe. Mbonye yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa, kuko ndetse n'ibyaremwe byose bitagereranya amatsiko duhishurwa kw'abana b'Imana. Kuko ibyaremwe byashyizwe mu bubata bw'ibitagira umumaro, icyakora si kubw'ubushake bwayo, ahubwo ni kubw'ubushake bw'uwabubishyizemo, yiringira yuko nabyo bizabaturwa kuri ubwo bubata bwo kubora, bikinjira mu mudendezo w'ubwiza bw'abana b'Imana. Tuzi yuko ibyaremwe byose binihira hamwe bikaramukirwa hamwe kugeza ubu, ariko si byo bisa, ahubwo natwe abafite umuganura w'umwuka, natwe tunihira mu mitima yacu dutegereza guhindurwa abana b'Imana, ariko gucungurwa kw'imibiri yacu, kuko twakijijwe dufite ibyiringiro. Ariko rero ibyo umuntu yiringira iyo byabonetse ntibiba bikiri ibyiringiro. Ninde se wakwiringira kutazabona icyo amaze kubona? Nyamara twebwe ubwo twiringira ibyo tutabonye, tubitegerereza twihangana. Uko niko n'umwuka adufasha mu ntege nke zacu, kuko tutazi uko dukwiriye gusenga, ariko umwuka ubwe niwe udusabira aniha iminiho itavugwa, kandi irondora imitima izi ibyo umwuka atekereza, kuko umwuka asabira abera nk'uko Imana ishaka. Kandi tuzi yuko ku bakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza, ari byo bahamagawe nk'uko yabigambiriye, kuko ari bo yamenye kera, yabatoranirije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo, kugira ngo abe imfura muri bene se benshi. Abo yatoranirije kera yabahamagaye, kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije, n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza. Umurongo wa 31 umutwe w'amagambo uravuga ngo ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? None ubwo bimeze bityo tuvuge iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Mbese ubwo itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izabura ite kumuduhana n'ibindi byose? Ninde uzarega intore z'Imana? Ni Imana, kandi ariyo izitsindishiriza. Ninde uzaziciraho iteka? Ni Kristo Yesu, kandi ari we wazipfiriye, ndetse akaba yarazutse ari iburyo bw'Imana adusabira. Ninde wadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbese ni amakuba, cyangwa n'ibyago, cyangwa ni ukurenganywa, cyangwa ni inzara, cyangwa ni ukwambara ubusa, cyangwa ni ukuba mu kaga, cyangwa ni inkota? Nk'uko byanditswe ngo, turicwa umunsi ukira, bakuduhora, twahwanijwe n'intama z'imbagwa. Oya, ahubwo muri ibyo byose turushishwaho kunesha n'uwadukunze, kuko menye neza yuko naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo, cyangwa abamarayika, cyangwa abategeka, cyangwa ibiriho, cyangwa ibizaza, cyangwa abafite ubushobozi, cyangwa uburebure bw'igihagararo, cyangwa uburebure bw'ikijyepfo, cyangwa ikindi cyaremwe cyose, bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Abaroma ibice 9 dusome dore ku murongo wa 1. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Petero aterwa agahinda no kutizera kw'Abisirayeli. Ndavuga ukuri muri Kristo simbeshya, kuko umutima wanjye uhamanya nanjye mu mwuka wera, yuko mfite agahinda kenshi n'umubabaro udatuza mu mutima wanjye, ndetse nakwifuriza kuvumwa no kudatandukanywa na Kristo ku bwa bene wacu, ari bo b'umuryango wanjye ku mubiri, kuko ari Abisirayeli umugabane wabo ukaba uwo guhinduka abana b'Imana no guhabwa icyubahiro.
n'amasezerano n'amategeko n'imihango yo gukorera Imana. Nibo bakomotse kuri ba sokuruza, ndetse nibo Kristo yakomotseho ku mubiri. Niwe utegeka byose, ni nawe Mana ishimwa iteka ryose. Amen. Icyakora si ukugira ngo ijambo ry'Imana ryahindutse ubusa, kuko abakomotse kuri Isirayeli atari bo Bisirayeli bose, kandi kuko ari urubyaro rwa Aburahamu si cyo kibagira abana be bose, ahubwo yabwiwe ngo kuri Isaka niho urubyaro rwawe ruzakwitirirwa. Ibyo ni ukuvuga yuko abana b'umubiri atari bo bana b'Imana, ahubwo abana b'isezerano nibo bemerwa ko ari urubyaro rwayo. Kuko ijambo ry'isezerano ryari iri ngo, mu mwaka utaha magingo aya nzaza Sara abyare umuhungu. Kandi si ibyo gusa, ahubwo na Rebeka ubwo yari afite inda atwitswe n'umwe ari we Isaka sokuruza, nawe yabwiwe ngo umukuru azaba umugaragu w'umuto, nk'uko byanditswe ngo Yakobo naramukunze naho Esawu naramwanze. Kandi yabibwiwe abana bataravuka kandi batarakora icyiza cyangwa ikibi, ngo ibyo Imana yagambiriye itoranya bibeho bitavuye ku mirimo, ahubwo bivuye kuri. Nuko tuvuga iki? Imana irakiranirwa ntibikabeho. Kuko yabwiye Mose iti, nzababarira uwo nzababarira, kandi nzagirira impuhwe uwo nzagirira impuhwe. Nicyo gituma bitaba ku bushake bw'umuntu cyangwa ku mwete abigirira, ahubwo biva ku Mana ibabarira. Ibyanditswe byabwiwe Farawo biti, icyatumye nkwimika ni ukugira ngo nkwerekanireho imbaraga zanjye, kandi ngo izina ryanjye ryamamazwe hose mu isi yose. Nuko ibabarira uwo ishaka, kandi inangira umutima uwo ishaka. None wambaza uti, none se niki gituma ikomeza kugaya umuntu? Ninde wagandira ibyo ishaka? Ariko wa muntu we, urinde ugisha Imana impaka? Mbese icyabumbwe cyabaza uwakibumbye kiti, niki cyatumye undema utya? Mbese umubumbyi ntategeka ibumba ngo mu mugoma umwe abumbemo urwabya rumwe rwo gukoresha iby'icyubahiro n'urundi rwo gukoresha ibiteye isoni? None se bitwaye iki niba Imana, nubwo yashatse kwerekana umujinya wayo no kugaragaza imbaraga zayo, yihanganiranye imbabazi nyinshi inzabya z'umujinya zari zikwiriye kurimbuka, kugira ngo yerekanire ubutunzi bw'ubwiza bwayo ku nzabya z'imbabazi izo yiteguriye ubwiza uhereye kera, arizo twebwe abo yahamagaye, atari mu Bayuda honyine, ahubwo no mu banyamahanga, nk'uko yavugiye no mu kanwa ka Hoseya ati, abatari ubwoko bwanjye nzabita ubwoko bwanjye, kandi uwari inyungwakazi nzamwita inkundwakazi. Kandi aho hantu babwiriwe ngo ntimuri ubwoko bwanjye, niho bazitirirwa abana b'Imana ihoraho. Yesaya nawe yavuze iby'Abisirayeli ati, umubare w'abana ba Isirayeli naho waba nk'umusenyi wo ku nyanja, igice gito kizaba gisigaye nicyo kizarokoka. Kuko umwami azasohoza ijambo rye mu isi, akarirangiza bidatinze kandi akarigabanya. Kandi nk'uko Yesaya yavuze kera ati, iyaba umwami Nyiringabo atadushigarije imbuto, tuba twarabaye nk'i Sodomu tukagereranywa n'i Gomora. Noneho tuvuge iki? Tuvuge yuko abanyamahanga batakurikiye ibyo gukiranuka bagushyikiriye, ariko gukiranuka guheshwa no kwizera, naho Abisirayeli bakurikiye amategeko yo gukiranuka bakaba ari bo batayashohoje. Ni kuki? Ni uko batashishikajwe no kwizera, ahubwo bashishikajwe n'imirimo.
bagasitara kuri rya buye risitaza, nk'uko byanditswe ngo dore ndashyira muri Siyoni ibuye risitaza, urutare rugusha, ariko urwizera ntazakorwa n'isoni. Abaroma ibice 10 dusome dore ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo abayuda bivutsa gukiranuka kw'Imana. Bene data, ibyo umutima wanjye wifuza nibyo nsabira Abisirayeli ku Mana, ni ukugira ngo bakizwe. Ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana, ariko ritava mu bwenge, kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko, bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo, bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Kuko Kristo ari we amategeko asohoreraho, kandi niwe uhesha uwizera wese gukiranuka. Mose yanditse ibyo gukiranuka guheshwa no gukomeza amategeko ati, ugusohoza azabeshwaho nako. Ariko gukiranuka guheshwa no kwizera kuvuga gutya kuti, ntukibaze uti ninde uzazamuka ngo ajye mu ijuru, bisobanurwa ngo kumanura Kristo. Cyangwa uti ninde uzamanuka ikuzimu, bisobanurwa ngo kuzamura Kristo amukuye mu bapfuye. Ahubwo kuvuga kuti, ijambo rirakwegereye ndetse riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe, niryo jambo ryo kwizera, iryo tubabwiriza. Niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Kuko umutima ari we umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ari ko yatuza agakizwa. Kuko ibyanditswe bivuga biti, umwizera wese ntazakorwa n'isoni. Nta tandukaniro ry'umuyuda n'umugiriki, kuko umwami umwe ari umwami wa bose, niwe ubereye abamwambazaga bose ubutunzi. Kuko umuntu wese uzambaza izina ry'umwami azakizwa. Ariko se bamwambaza bate bataramwizera? Kandi bamwizera bate bataramwumva? Kandi bamwumva bate ari nta wababwirije? Kandi babwiriza bate batatumwe? Nk'uko byanditswe ngo, mbega uburyo ibirenge by'abavuga ubutumwa bwiza ari byiza cyane. Icyakora abumvise ubutumwa bwiza si bose, kuko Yesaya yavuze ati, mwami ninde wizeye ubutumwa bwacu? Dore kwizera guheshwa no kumva, no kumva kuzanwa n'ijambo rya Kristo. Ariko ndabaza nti, ntibumvise? Ye, rwose barumvise, ndetse ijwi ryabo rirasakaye mu isi yose, amagambo yabyo agera ku mpera y'isi. Ariko ndabaza nti, Abisirayeli ntibabimenye? Mose niwe wabanje kuvuga ati, nzabateza ishyari ku batari ishyanga nyagashyanga, nzabarakaza nkunze ishyanga ritagira ubwenge. Kandi Yesaya ashira amanga cyane, aravuga ati, nabonywe n'abashatse, neretswe n'abatambaririje. Ariko ku Bisirayeli aravuga ati, ubwoko butumva kandi butongana, nabutegeraga amaboko umunsi ukira. Abaroma ibice 11 dusome dore ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo amaherezo y'Abisirayeli. Nuko ndabaza nti, mbese Imana yaciye ubwoko bwayo? Reka da, kuko nanjye ndi Umwisirayeli wo mu rubyaro rwa Aburahamu, wo mu muryango wa Benyamini. Imana ntiyaciye ubwoko bwayo, yamenye kera. Ntimuzi ibyo ibyanditswe bivuga kuri Eliya, uburyo yivovoteye Abisirayeli abarega ku Mana ati, mwami, bishe abahanuzi bawe, basenya n'ibicaniro byawe, nanjye nsigaye njyenyine kandi barashaka kunyica. Mbese Imana yamushubije iki? Yaramushubije iti, nisigarije abantu 7,000 batarapfukamira Bali. Nuko rero uko ariko bikimeze no muri iki gihe, hariho abantu bakeya basigaye batoranijwe kubw'ubuntu. Ariko ubwo bibaye kubw'ubuntu ntibikiri kubw'imirimo, kuko bitabaye bityo ubuntu ntibwaba ari ubuntu.
nuko tuvuge dute? Icyo Abisirayeli bashatse ntibakibonye, ahubwo abatoranijwe nibo bakibonye, abandi basigara binangiye imitima. Nk'uko byanditswe ngo Imana yabahaye umutima wo guhunikira n'amaso atabona n'amatwi atumva, uko niko bikimeze na bugingo n'ubu. Kandi Dawidi yaravuze ati, ameza yabo ababera nk'umutego n'ikigoyi n'igisitaza n'ingaruka mbi. Amaso yabo ahumwe be kureba, kandi agumye kubaheta umugongo iminsi yose. Nuko ndabaza nti, basitariye kugwa rwose ntibikabeho, ahubwo kugwa kwabo kwatumye agakiza kagera ku banyamahanga, kugira ngo bitere Abisirayeli ishyari. Ariko ubwo kugwa kwabo kwabereye abari mu isi ubutunzi, kandi gutuba kwabo kukabera abanyamahanga ubutunzi nkanswe kugwira kwabo. Ariko ndababwira mwebwe abanyamahanga yuko nubahiriza umurimo wanjye, kuko ndi intumwa ku banyabyaha, kugira ngo ahari nteze ishyari bene wacu, mbone uko nkiza bamwe muri bo. Ubwo gucibwa kwabo guhesheje abari mu isi kwiyunga n'Imana, kugarurwa kwabo ntikuzaba kuzuka. Ubwo ifu y'umuganura ari iyera n'irobe naryo niko riri, kandi ubwo igishyitsi ari icyera n'amashami yayo niko ari. Ariko niba amashami amwe yarahwanyuwe, nawe uri umunzenze wo ku gasozi, ukaba waratewe nk'ingurukira hagati y'amashami, ugasangira nayo amakakama y'igishyitsi cya elayo, ntukirarire ngo ugaye ayo mashami. Niba wirarira uyagaya, wibuke yuko atari igishyitsi kimeze kuri wowe, ahubwo ari wowe umeze ku gishyitsi. Ahari wavuga uti, amashami yahwanyuriwe kugira ngo nterweho. Ni koko kutizera niko kwahwanyujwe, none nawe kwizera niko kuguteyeho. Ntukibone, ahubwo utinye, kuko ubwo Imana itababariye amashami ya kavukire, nawe ntizakubabarira. Nuko urebe kugira neza kw'Imana, kandi no kutabera kwayo. Ku baguye ni ukutabera, ariko kuri wowe ni ukugira neza, nuguma muri uko kugira neza kwayo, kuko nutagira utyo nawe uzahwanyurwa. Kandi ba bandi nabo nibatagundira kutizera kwabo, bazaterwa nk'ingurukira nk'uko Imana ishobora kubagaruraho. Ko wahwanyuwe ku giti cyavutse ari umunzenze, ugaterwa nk'ingurukira kuri elayo nziza utavutseho, nkanswe ba bandi beneyo ntibazarushaho cyane guterwa kuri elayo yabo. Bene data, kugira ngo mutabona uko mwirata, ndashaka ko mumenya iby'iri banga. Abisirayeli bamwe banangiwe imitima, ariko si bose, kugeza ubwo abanyamahanga bazinjira mu itorero bakagera ku mubare ushyitse. Nibwo Abisirayeli bose bazakizwa, nk'uko byanditswe ngo, Umukiza azava i Siyoni, azakura muri Yakobo kutubaha Imana. Iryo ni ryo sezerano mbasezeranije ubwo nzabakuraho ibyaha. Kubw'ubutumwa bwiza babaye abanzi b'Imana ku bwanyu, ariko kubwo gutoranywa n'Imana bayifiteho igikundiro ku bwa ba sekuruza. Kuko impano z'Imana no guhamagara kwayo bitavuguruzwa. Nk'uko mwebwe mwagomeraga Imana kera, ariko none mukaba mubabariwe kubw'ubugome bwabo, niko nabo bagomye ubu, kugira ngo imbabazi mwagiriwe zibaheshe no kubabarirwa. Kuko Imana yabumbiye hamwe abantu bose mu bugome, kugira ngo ibone uko ibabarira bose. Umurongo wa 33, umutwe w'amagambo uravuga ngo, ishimwe rikwiriye nyir'ubumenyi ukeshwa byose. Mbega uburyo ubutunzi n'ubwenge n'ubumenyi by'Imana bitagira akagero! Imigambi yayo ntihishurika, n'inzira zayo ntizirondoreka.
ninde wamenya ibyo Uwiteka atekereza cyangwa ngo abe umujyanama we? Ninde wabanje kumuha ngo azamwiture, kandi byose ari we bikomokaho, akabibeshaho, akaba ari nawe tubikesha icyubahiro kibe icye iteka ryose. Amen. Abaroma ibice 12 dusome dore ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo imirimo ikwiriye imibereho ya Gikristo. Nuko bene data, ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibe ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza ibyo Imana ishaka, ari byo byiza, bishimwa kandi bitunganye rwose. Ndababwira umuntu wese muri mwe ngirijwe n'ubuntu nahawe, mwe kwifata uko mutari, ahubwo mutekereze mwitonze nk'uko Imana yagereye umuntu wese kwizera. Nk'uko mu mubiri umwe dufite ingingo nyinshi, kandi ingingo zose zikaba zidafite umurimo umwe, natwe niko turi, kuko turi benshi, nyamara turi umubiri umwe muri Kristo. Umuntu wese n'urugingo rwa mugenzi we. Nuko kuko dufite impano zitandukanye nk'uko ubuntu twahawe buri, niba twarahawe ubutunzi, duhanure uko kwizera kwacu kungana. Cyangwa niba twarahawe umurimo wo kugabura iby'Imana, tugire umwete wo kubigabura. Cyangwa uwigisha agire umwete wo kwigisha. Cyangwa uhugura agire umwete wo guhugura. Ugira ubuntu abugire atikanyiza. Utwara atwarane umwete, ugira imbabazi azigire anezerewe. Urukundo rwanyu rwe kugira uburyarya, mwange ibibi urunuka, muhorane ibyiza. Kubyo gukunda bene data mukundane rwose, kuby'icyubahiro umuntu wese ashyire imbere mugenzi we. Kubw'umwete ntimube ibyangwe, muhirimbane mu mitima, mukorere umwami wacu. Mwishime mufite ibyiringiro, mwihanganira amakuba, mukomeza gusenga mushikamye. Mugabanye abera uko bakennye, mushishikarire gucumbikira abashyitsi. Ababarenganya mubasabire umugisha, mubasabire ntimubavume. Mwishimane n'abishima, murirane n'abarira. Muhuze imitima, ntimukarakarire ibikomeye, ahubwo mwemere kubana n'ibyoroheje. Ntimukiyite abanyabwenge. Ntimukiture umuntu inabi yabagiriye. Mwirinde kugira ngo ibyo mukora bibonekere abantu bose ko ari byiza. Niba bishoboka, murwanye uruhande, mubane amahoro n'abantu bose. Bakundwa, ntimwihoranire, ahubwo mureke Imana ihoreshe uburakari bwayo, kuko byanditswe ngo guhora n'ukwanjye ninjye uzitura, niko Uwiteka avuga. Ahubwo umwanzi wawe nasonza umugaburire, nagira inyota umuhe icyo anywa, kuko nugira utyo uzaba umurunzeho amakara yaka ku mutwe. Ikibi cye kunesha, ahubwo unesheshe ikibi icyiza. Abaroma ibice 13 dusome dore ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyo kugandukira abategeka. Umuntu wese agandukire abatware bamutwara, kuko ari nta butware butava ku Mana, n'abatware bariho bashyizweho n'Imana. Nicyo gituma ugandukira umutware aba yanze itegeko ry'Imana, kandi abaryanga bazatsindwa n'urubanza. Abatware si bo gutinywa n'abakora ibyiza, keretse abakora nabi. Mbese ushaka kudatinya umutware? Kora neza nawe azagushima, kuko ari umukozi w'Imana uguhesha ibyiza. Ariko nukora nabi utinye, kuko adatwarira inkota ubusa. Ni umukozi w'Imana uhoresha umujinya ukora nabi. Nicyo gituma ukwiriye kuganduka, utabiterwa no gutinya umujinya gusa, ahubwo ubyemejwe n'umutima uhana. Nicyo gituma musora, kuko abatware ari abagaragu b'Imana, bitangiye gukora uwo murimo. Mwishyure bose ibibakwiriye, abasoresha mubasorere, abihinisha mubahinire, abo gutinywa mubatinye, n'abo kubahwa mububahe. Umurongo wa 8 umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyo gukundana.
ntimukagire umwenda wose keretse gukundana, kuko ukunda undi aba ashohoje amategeko. Kuko ibi ngo ntugasambane, ntukice, ntukibe, ntukifuze n'ayandi mategeko yose bihurira muri iri jambo ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ufite urukundo ntagirira mugenzi we nabi, nicyo gituma urukundo ari rwo rusohoza amategeko. Umurongo wa 11 umutwe w'amagambo uravuga ngo kuba maso. Nuko mujye mugenza mutyo, kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose. Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ijoro rirakuze burenda gucya, nuko twiyambure imirimo y'umujinya, twambare intwaro z'umucyo. Tugendane ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo, tutagira ibiganiro bibi, tudasinda, tudasambana, tudakora iby'isoni nke, tudatongana kandi tutagira ishyari. Ahubwo mwambare umwami Yesu Kristo, kandi ntimuhe urwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Abaroma ibice 14 dusome dore ku murongo wa 1. Umutwe w'amagambo uravuga ngo kudacirana imanza. Udakomeye mu byo yizera mu mwakire, mwe kumugisha impaka z'ibyo ashidikanyaho. Umuntu umwe yizera ko ashobora kurya byose, ariko udakomeye arya imboga nsa. Urya byose ye guhinyura utabirya, kandi utabirya ye gucira ubirya urubanza, kuko Imana yamwemeye. Urinde wowe ucira umugaragu w'abandi urubanza, kandi imbere ya shebuja ariho ahagarara cyangwa akaba ariho agwa, ariko azahagarara kuko Imana ariyo ibasha kumuhagarika. Umuntu umwe yubaha umunsi umwe kurutisha iyindi, naho undi akubaha iminsi yose akayihwanya. Umuntu wese namenye adashidikanya mu mutima we. Urobanura umunsi awurobanure kubw'umwami wacu, urya arye kubw'umwami kuko ashima Imana, kandi utarya yanga kurya kubw'umwami nawe agashima Imana. Nta muntu muri twe uriho kubwe cyangwa upfa kubwe. Niba turiho kubw'Imana, niba turiho kubw'umwami, kandi niba dupfa kubw'umwami. Nuko rero niba turiho cyangwa niba dupfa turi ab'umwami, kuko icyatumye Kristo apfa akazuka ari ukugira ngo abe umwami w'abapfuye n'abazima. Ariko niki gituma ucira mwene so urubanza, kandi nawe niki gituma uhinyura mwene so? Twese tuzahagarara imbere y'intebe y'imanza y'Imana. Kuko byanditswe ngo Uwiteka aravuga ati, ndirahiye amavi yose azampfukamira, kandi indimi zose zizavuga ishimwe ry'Imana. Nuko rero umuntu wese muri twe azimurikira ibyo yakoze imbere y'Imana. Uhereye none twe gucirana imanza mu mitima, ahubwo tugambirire iki, ko umuntu adashyira igisitaza cyangwa ikigusha imbere ya mwene se. Ndabizi kandi nemejwe rwose n'Umwami Yesu, kuko ari nta gihumanya ubwacyo, keretse utekereza ko ikintu gihumanya niwe gihumanya. Niba mwene so aterwa agahinda n'ibyo urya, ntuba ukigendera mu rukundo. Uwo Kristo yapfiriye ntukamurimbuze ibyo kurya byawe. Icyiza cyawe cye gusebya, kuko ubwami bw'Imana atari ukurya no kunywa, ahubwo ari ubwo gukiranuka n'amahoro no kwishima mu mwuka wera, no kwishimira mu mwuka wera. Ukorera Kristo atyo aba anezeza Imana kandi ashimwa n'abantu. Nuko rero dukurikize ibihesha amahoro n'ibyo gukomezanya. Ntimugasenye umurimo w'Imana kubw'ibyo kurya byose ntibihumanya, ariko urya ibisitaza abandi azabona ishyano. Ibyiza ni ukutarya inyama, cyangwa kutanywa vino, cyangwa kudakora ikindi cyose cyasitaza mwene so, kikamugusha cyangwa kikamuca intege. Mbese ufite kwizera? Niba ugufite, ukwigumanire mu mutima wawe imbere y'Imana. Hahirwa uticiraho iteka ku byo yemeye. Ariko urya ashidikanya wese aba aciriweho iteka, kuko atabiryanye kwizera, kandi igikorwa cyose kidakoranywe kwizera kiba ari icyaha.
Abaroma ibice 15 dusome dore ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu niwe cyitegererezo cyacu cyo kutinezeza. Twebwe abakomeye dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye, ntitwinezeze. Umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi amukomeze. Kuko Kristo nawe atinejeje nk'uko byanditswe ngo ibitutsi bagututse byangezeho. Ibyanditswe kera byose byandikiwe kutwigisha kugira ngo kwihangana no guhumurizwa bitangwa nabyo biduheshe ibyiringiro. Nuko rero Imana nyiri kwihangana no guhumurizwa ibahe guhuza imitima yanyu nk'uko Kristo Yesu ashaka, kugira ngo muhimbaze Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo na Se, n'umutima umwe n'akanwa kamwe. Nuko mwemerane nk'uko Kristo nawe yabemeye kugira ngo Imana ihimbazwe. Ndavuga yuko Kristo yabaye umukozi w'abakebwe wo kubagaburira iby'Imana kubw'ukuri kwayo, kugira ngo asohoze ibyo basokuruza basezeranijwe, kandi ngo abanyamahanga bahimbarize Imana imbabazi zayo, nk'uko byanditswe ngo nzavuga ishimwe ryawe mu mahanga kandi nzaririmba izina ryawe. Kandi ngo banyamahanga mwese mwe mwishimane n'ubwoko bwayo, kandi ngo banyamahanga mwese mwe mwishime Uwiteka, kandi amoko yose amuhimbaze. Yesaya nawe yarabisongeye ati hazabaho igitsina cya Yesayi, niwe uzahaguruka gutwara abanyamahanga, ni nawe abanyamahanga baziringira. Imana nyiri byiringiro ibuzuze umunezero wose n'amahoro biheshwa no kwizera, kugira ngo murusheho kwiringira mubiheshejwe n'imbaraga z'Umwuka wera. Umurongo wa 14 umutwe w'amagambo uravuga ngo umurimo wa Pawulo n'inama ze. Bene data, nanjye nzi neza ibyanyu yuko mwuzuye ingeso nziza, mwuzuye ubwenge bwose, mukaba mwashobora no guhugurana. Nyamara muri uru rwandiko hamwe na hamwe nabandikiye nk'abobera, nsa n'ubibutsa kubw'ubuntu nahawe n'Imana, yuko nkwiriye kuba umukozi wa Yesu Kristo mu banyamahanga, wo kubagaburira ubutumwa bwiza bw'Imana nk'umutambyi, kugira ngo abanyamahanga babone uko baba igitambo gishimwa cyejejwe n'Umwuka wera. Nicyo gituma niyogeza mu murimo nkorera Imana muri Kristo Yesu. Sinzatinyuka kugira icyo mvuga keretse icyo nakoreshejwe na Kristo ngo abanyamahanga bumvire Imana. Yampaye amagambo n'imirimo n'imbaraga z'ibimenyetso bikomeye n'ibitangaza n'imbaraga z'Umwuka wera. Ibyo byatumye nsohoza ubutumwa bwiza bwa Kristo uhereye i Yerusalemu ukazenguruka ukagera muri Iluriko. Kandi nashishikariraga kuvuga ubutumwa bwiza aho izina rya Kristo ritari ryamenywa, ngo nkubaka ku rufatiro rwubatswe n'undi, ahubwo ngo bimere nk'uko byanditswe ngo abatabwiwe ibye bazabibona, kandi abatabyumvise bazabimenya. Nicyo cyatumye ngira igisibya kenshi kimbuza kuza iwanyu. Ariko none ubwo ntagifite aho nshigaje muri ibi bihugu, nkaba narahereye mu myaka myinshi nifuza kuza iwanyu, ubwo nzajya Isipaniya niringira kuzabasura nimpanyura, kugira ngo namwe mubone uko mumperekeza. Ngeyo maze kubashira urukumbuzi ho hato. Ariko none ndajya i Yerusalemu kugaburira abera. Ariko ab'i Makedoniya na Akaya bashimye gusonzoraniriza impiya abakene bo mubera b'i Yerusalemu. Bashimye kuzibaha kandi babafitiye umwenda, kuko ubwo abanyamahanga basangiye iby'umwuka byabo, bafite umwenda wo kubafasha ku by'umubiri. Nindangiza ibyo maze kubashyikiriza neza izo mbuto z'ubuntu, nzavayo nyure iwanyu njye Isipaniya,
kandi nzi yuko ubwo nzaza aho muri nzazana umugisha wa Kristo ugwiriye. Nuko ndabinginga bene data kubw'umwami wacu Yesu Kristo no kubw'urukundo ruva ku mwuka ngo mushishikarane nanjye kunsabira Imana nkire ab'i Yudaya batanyumvira, kandi kugira ngo imfashanyo njyana i Yerusalemu zishimwe n'abera, mbone uko nza aho muri nishimye. Imana nibikunda nduhukane namwe. Imana nyiramahoro ibane namwe mwese, amen. Abaroma ibice 16 dusome dore ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo intashyo. Mbashimiye Foibe mushiki wacu ari we mudiyakonikazi w'itorero ry'Ikenkireya, ngo mumwakire kubw'umwami wacu nk'uko bikwiye abera, kandi mumufashe mu byo azabashakaho byose, kuko nawe yafashije benshi barimo njye. Muntahirize Purusikira na Akwila bakoranye nanjye muri Kristo Yesu, kandi bemeye gutanga imitwe yabo gucibwa kugira ngo bankize. Si njye njyenyine ubashimira, ahubwo n'amatorero yo mu banyamahanga yose arabashimira. Muntahirize itorero ryo mu rugo rwabo, muntahirize na Epayineto uwo nkunda, ari we muganura wabo muri Asiya, bahindukiriye Kristo. Muntahirize Mariya wabakoreye cyane. Muntahirize na Andironiko na Yuniya dusangiye ubwoko, bari babohanywe nanjye ari ibirangirire mu ntumwa, nibo bambanjirije muri Kristo. Muntahirize Ampuriyato uwo nkunda mu mwami wacu. Muntahirize Urubano ukorana natwe muri Kristo, na Sitaku uwo nkunda. Muntahirize Apere wemeye muri Kristo. Muntahirize abo mubo kwa Aristoburo. Muntahirize Herodiyoni dusangiye ubwoko. Muntahirize abo mubo kwa Narukiso bari mu mwami wacu. Muntahirize Tirufayina na Tirufo bakorera mu mwami wacu. Muntahirize Perusi ukundwa wakoreye mu mwami cyane. Muntahirize Rufa watoranirijwe mu mwami na nyina ni nka mama. Muntahirize Asukrito na Fregoni na Herume na Patiroba na Heruma na bene data bari hamwe nabo. Muntahirize Filologo na Yuriya na Neru na mushikiwe na Orupa n'abera bose bari hamwe nabo. Mubaramukanishe guhoberana kwera, amatorero ya Kristo yose arabatashya. Ariko bene data ndabinginga ngo mwirinde abazana ibyo gutandukanya n'ibigusha binyurana n'ibyo mwize mubazibukire, kuko abemeza batyo atari imbata z'umwami wacu Kristo, ahubwo ari izinda zabo, kandi imitima y'abatagira uburiganya bayohesha amagambo meza n'ibyo kubanezeza. Igitumye mbabwira ibyo ni uko kumvira Imana kwanyu kwamamaye mu bantu bose, nicyo gitumye mbishimira. Ariko ndashaka ko muba abanyabwenge mu byiza, mukaba abaswa mu bibi. Imana nyiramahoro izamenagurira Satani munsi y'ibirenge byanyu bidatinze. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe. Timoteyo dukorana arabatashyanya na Lukiyosi na Yasoni na Sosipatiro dusangiye ubwoko. Nanjye Terutiyo wanditse uru rwandiko mu mwami wacu ndabatashya. Gayo arabatashya uncumbikiye kandi agacumbikira abo mu itorero bose. Erasto ubika impiya z'umusoro w'abuyu mudugudu na Kwaruto mwene data barabatashya. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo bubane namwe mwese, amena. Imana ibasha kubakomeresha ubutumwa bwiza no kubwiriza ko ibya Yesu Kristo nababwirije bihuza n'ibanga ryahishwe uhereye kera kose, ariko noneho rikaba rihishuwe kubw'itegeko ry'Imana ihora, kugira ngo ibyanditswe n'abahanuzi bimenyeshwe n'abanyamahanga, bibayobore inzira yo kumvira no kwizera. Icyubahiro kibe icy'Imana ifite ubwenge yonyine iteka ryose,
ku bwa Yesu Kristo, amena.